Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakunze baje nkinda basuhuje turuko kane ku itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa mbere mu 2022 muri kumwe rwanda musaba imana gaspar hano muri za radio inkingi y'ubusore mu bibiri ngiye kubaganira ku kintu kitwa inzego z'umutekano zo mu rwanda inzego z'umutekano zo mu rwanda bakunda kuzivuga ngira ngo ikizwe cyane ni DMI DMI ariko burya ntabwo ari urwego rw'umutekano rukuru urwego rw'umutekano rukuru rwitwa NESS no kuvuga National Intelligence Security Service no kuvuga ese urwego rw'igihugu rushinzwe ubutasi iyi rero INSS ikuriwe na Brigadier General Joseph Nzabamwita abenshi ntabwo mumuzi ariko nagerageje gushakisha amafoto ye n'umuntu akunda kugaragara cyane ariko birumvikana abantu bakuri inzego z'ubutasi ntibakunda kuboneka cyane ariko nabonye amafoto ye abenshi batamuzi mugerageze kureba uwo ari we nagiye kureba kuri Flicker aha ni Brigadier General Nzabamwita n'igihe barahiraga nyine bamushinga INSS ngira ngo ni umukecuru we n'umudamu we aha rero ni ifoto nabonye kuri Flicker ni ahantu hari amafoto ni Flicker ya Paul Kagame nk'uko mubibona Brigadier General Joseph Nzabamwita Secretary General of INSS with his family at the end of a swearing in ceremony bamaze kurahira ari kumwe n'umuryango hari ifoto nabonye hano mu kinyamakuru aha aramutsa Perezida Kagame agomba kuba icyo gihe barahiraga kuko ndabona harimo umucamanza barahizaga n'indonzi abamwita Brigadier Nzabamwita iyi rero INSS ifite amashami menshi ifite DMI nyine ariyo bita Division of Military Intelligence ubu ngubu Kagame ngo yayise DED bivuga Defense Intelligence Division ubu niryo zina bayihaye hanyuma rero uretse DMI harimo na ubunetsi bwo hanze bushinzwe kuneka hanze bukuriwe n'uriya General Jean Paul Nyirubutama nawe abantu benshi ntibamuzi sinzi reka ndebe niba nafu nabona ifoto ye uwo rero ni Jean Paul Nyirubutama ukuriye nyine inzego zo hanze zo kuneka hanze iriya foto yindi ni iya Lindel Nkuranga nababwiye ko ari gutegeka inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka mu gihugu aha rero ni kuri site ya Rwanda RBA Rwanda Broadcasting Agency Jean Paul Nyirubutama rero niwe ukuriye inzego zo hanze ndetse abantu benshi bamuzi ko ari we Kagame yanditseho imwe muri ziriya ndege ebyiri ni umwe mu banditseho ziriya ndege za Kagame ebyiri akunda gukoresha rero Jean Paul Nyirubutama nawe ni umuntu ukomeye cyane yahoze ari muri ambasade muri Afurika y'Epfo niho yari koroje cyane ashinzwe za operation abantu benshi epfo ngiyo mwumva bagiye barangizwa n'uriya Jean Paul Nyirubutama niwe wari uriyo hanyuma rero DMI nayo ishinzwe umujenerali witwa Vincent Nyakarundi nawe yari kuruje biratinda ifoto ye rero turayibona kuri iki kinyamakuru medium cyahimbara n'uyu nguyu ndetse ahangaha ahimbara aratanga ubutumwa avuga ko Nyakarundi yashatse kumurangiza ko Nyakarundi nyine yari muri ambasade muri Canada icyo gihe rero avuga ko Nyakarundi yandikiye umuntu Brigadier General Nyakarundi ngo yandikiye umuntu ngo aramubwira ngo nyamara kwemera gukorana natwe ngo tugahagarika umwanzi nka Himbara ni igikorwa cy'ubutwari kandi igihugu cyawe cyazabigushimira rwose yari yashatse umuntu wo kumufasha kumurangiza ariko uwo muntu ngo aranga Nyakarundi rero yamubwira kuriya hanyuma Nyakarundi ngo arongera ngo aramubwira ati kandi kwitanga nkawe ntikuzapfa ubusa uretse gukorera igihugu cyawe akazi k'ingirakamaro kihagarika umwanzi wacyo igihugu gishobora no kuguhemba maze wowe n'umuryango wawe ukazabaho neza igihe kinini
umuntu ntabwo yabyemeye ariko murabona nyine ko yari yamwijeje ibitangaza icyo gihe rero nuko imbaraga bivuga yaragiye atabaza inzego z'umutekano hanyuma zirahurura nibwo Nyakarundi yavuyeyo nyine aza mu Rwanda rero agiye kuri koroza hariya mu Rwanda nyine nkuko bumvise bamuhaye n'ubundi imirimo ikomeye yo ku yukuneka ntabwo rero ntabwo ari umuntu woroshye iya INESS rero ifite na immigration na immigration iri ishinzwe abinjira n'abasohoka itanga na za passport ikaba ikuriwe n'uriya mudamu uretse gushyiraho witwa Linda Nkuranga muzi ko bari baramushyize mu nzego z'ubutasi zo hanze ariko vuba ngaha baramuhindurira bamugize bamushyize muri immigration na immigration ubu niwe rero mbere yo gukomeza kugira ngo turebe ziriya nzego uko zikora reka tumaze turebe uri uzitegeka General de Brigade Joseph Nzabamwita ni umuntu ukomeye cyane iyo ukurikiye ibyo yagiye akora usanga ari umuntu ukomeye kuko DMA yagiyemo kera cyane kuko DMA buriya ni urwego rwahoze mu gisirikare cya FPR ikiri no mu ishyamba urwo rwego rero rwahozeho Nzabamwita Joseph akiri kapitene yari arurimo ariko bamaze gufata ubutegetsi mu 94 urwo rwego barugumishaho ndetse 96 rwategetswe na Jacques Nziza rero niwe wakomeje gutegeka biriya ategeka ndetse n'uya Nzabamwita Jacques Nziza rero niwe wa mbere waruhaye isura yo kugira ngo rukanyaga abantu ku buryo muri ya Joseph Nzabamwita waduhaye amakuru yatubwiye ati Joseph Nzabamwita buriya ikamaho bakanyagiraga abantu aho DMA yicaga abantu urubozo ngo bamwita gasurusi ni ukuvuga umupfumu ni ukuvuga rero ko ntawamenya impamvu bari baramwize gutyo ariko ngo niko kabyiniro yari afite izina ry'akabyiniro hanyuma rero waduhaye amakuru yatubwiye ati muri DMA ubundi n'abasirikare babagamo gusa ariko umuntu wazanyemo abasivile imbere bati ni Jacques Nziza kuko nawe yaraje aricara akiza yambwiye ko ariwe washatse abantu nka Sheikh Saleh Habimana uriya wigeze no kuba ambasaderi muri Maroc ndetse n'uriya Francis Kaboneka bariya bose ni abantu ba siviliyani wa mugani wanoza ngo ni ba siviliyani batari abasirikare bajyanwe muri DMA muzi ko bose urumva uriya Sheikh Saleh Habimana wamugize ambasaderi n'uwo aracyakomeye ariko na Francis Kaboneka muziko yabaye ministre w'ubutegetsi bw'igihugu narivuze rero ngo reka mbabwire uyu Brigadier General Joseph Nzabamwita babwiye ko yatangiye ari muri DMA nyine ategekwa n'uriya Jacques Nziza ariko arakomezaho kugeza igihe bamuhereye gutegeka ziriya nzego z'ubutasi zo mu gihugu imbere n'inyuma n'abinjira n'abasohoka mbese murumva ko ari byinshi yatangiye gutegeka iriya ruriya rwego rukomeye cyane rw'igihugu rushinzwe ubutasi bamushyizeho mu 2016 kuri 26 z'ukwa gatatu mu 2016 mbere yaho yari Directeur General muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu ashinzwe ibintu bya strategie ni ukuvuga ibintu byo kureba uko ibintu byagenda numva nayo ni posite ikomeye cyane kugira ngo gushinga ibintu bya strategie muri Minisiteri y'Ingabo z'Igihugu nimwe rero yari ari mbere ko bamushyira hariya aho ngaho rero yari arimo kuva mu 2011 hagati y'ibihumbi 2011 n'ibihumbi 2010 yategekaga batayo y'105 muri Rubavu ni ukuvuga rero ko yakoze hariya muri za Gisenyi kuri Rubavu hanyuma kuva mu 2006 kugeza mu 2010 n'ubundi yari ashinzwe ibyerekeye iby'ubutasi ariko noneho ari yungirije ntabwo yari we wari ubishinzwe yari yungirije nawe rero nk'uko bariya bose bameze nawe yabaye muri ambasade kuva mu 2003 kugeza mu 2006 yari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ambasade hanyuma rero bavuga ko yize ngo yize ibintu by'amategeko muri Uganda i Makerere hanyuma akomereza no kwiga muri Université ya Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubu rero ngo arubatse akaba afite n'abana batatu umuntu niko yambwiye murumva ariko niwo Nzabamwita n'amafoto nayabonye
nzamwita rero niwe niwe ngo kidini nzamwita rero akomeye cyane umuvu ko ategeka urwego runini cyane kuko ruri ya rwego ukomeye wa ategeka nyine rwa NESS rurakomeye cyane ariko impamvu rukomeye ntabwo rukunda kwigaragaza ahubwo rwigaragaza muri DMI DMI isanga isa naho yarumize kuko DMI niyo ifite usanga ifite ububasha bukomeye cyane iri ahantu hose DMI iboneka mu bikorwa by'inzego zose ariko ari muri prison ari mu madini ari mu masoko ari muri za safe house hari amazu bafungiramo abantu ku buryo butazwi bakagenda babakorera iyicarubozo umuntu yambwiye ati burya safe house ziba i Kigali no ku Musanze hari ahantu ziri no ku Gisenyi n'icyangwa n'igitaramo ayo ma prefecture utwo duce ngo turimo za safe house bajyanamo abantu ku bwinshi rwose hanyuma DMI ikaba muri za divisiyo za gisirikare zose uko zingana ikaba muri za brigade zose ikaba muri za batayo zose ikaba muri za kompanyi z'abasirikare zose ikaba muri peloton kugeza no muri section section muzi ko ni agace k'abasirikare kaba karimo abantu batandatu iteka barimo umuntu wa DMI hanyuma noneho ikaba mu cyo bita force de reserve forse do reserve ni bari abinkera gutabara huzuyemo abantu ba DMI niyo mpamvu bumva bakwiza mu giturage kumva ngo bagiye gucuruza ifumbire n'abantu ba DMI baba barimo uwo muntu yambwiye ati ahandi haba abantu ba DMI ni mu bari abagarde bashinzwe biriya byo kurinda za park cyangwa se bari bacunga ba mukerarugendo bavuga ati nimuze tujye kubereka tubaherekeze aho hantu hose naho ngo hari DMI ariko DMI nyine urumva iri muri ruriya rwego rwa NESS ariko niyo abantu bazi cyane nyine kubera ko niyo bashoramo amafaranga menshi cyane niyo baha uburyo bwo gukora ndetse uwo muntu yambwiye ati burya muri RIB abantu benshi bambaye imyambaro ya RIB ati ni abantu ba DMI DMI rero ngo ntayitari yambwiye rwose abantu benshi aho yagiye ikora ndetse ugasanga yivanze no mu bintu hari abantu rero barahari ahantu hose uretse mu mataxi voiture na taxi moto barahari nibo rero ubona batorwa ndetse bagatorwa kugira ngo bacunge bagenzi babo murumva ko ntaho gukikera mu giturage umuturage baramubwira bati ugomba kuba ijisho rya mugenzi we ni ukuvuga ko mu giturage hari abantu barebuzwa bagomba gucunga ibyo kwa mugenzi wabo bakora bakareba ibyo abantu baje iwabo muzi ko mu Rwanda hari ibintu byitwa kwenzuza kwanzuza rero nibyo bintu bazanye mu Rwanda byo kuvuga ngo umuntu niba aje kugusura ugomba kujya kumwandikisha kwa mudugudu mbere ko yicara mbere kumani cyangwa ugomba kumanza kujya kumuvuga ko yahageze ibyo byo kwanzuza nari mvuze ngo ni kwenzuza ntabwo ari byo kwenzuza no mu Rwanda burya hari ibintu biteye ubwoba kwenzuza kwari ugufata umwana na nyina iyo hari abantu babikoraga ngo batsirikaga intozi umuntu wabaga azi kwenzuza ngo niwe bajyanaga kugira ngo aze gutsirika intozi zateye nk'ahantu ukuvuga ko yabaga mbese yarakoze imibonano mpuzagitsina y'umudamu yaba afite n'umukobwa w'inkumi nawe akamufata ni ibintu ni umuco wo mu Rwanda nari ngiye kubyitiranya ibindi rero ni ukwanzuza ni ukujya kwandikisha uwo muntu wawe waje kugusura ukagomba kumwandikisha akigera aho iryo jisho rya rubanda ritaragutunga intuzi ibyo bintu rero bibaho ndetse hari n'ababyeyi barega abana bakarega ababyeyi babo ibintu byo kuneka mu Rwanda biteye ubwoba ku buryo iyo umuntu ngo avuga uravugwa ukavuga uziga niyo mpamvu mu Rwanda hari n'abatavuga rwose akavuga ati ndicecekera njyewe sinamenya umuntu uri kumwe nawe uwo ari we no mu basirikare mwabonye ko ari kimwe iyo baburana muri bari basirikare mwumvise ko bariya babyabagamba banuza ba rusagara baburana mwumvaga ko bagenzi babo bajyaga bati twumvise yarumvise radiyo itahuka bati twamubonye arasoma ikinyamakuru iki n'iki ni ukuvuga ko rero ko no mu gisirikare muri bariya ofisiye harimo abarega abandi mbese ibintu byo kuneka mu Rwanda wagira ngo nta hantu bitaba ahantu hose babijyanyeyo naho rero muzi ko icyo byaba byariye n'ubugande bari baragiye ubugande abajyanayo abantu benshi batagira uko bangana no hanze hano no muri za ambasade no mu ntore iyo mwumva ngo intore ziri hanze ahangaha bose ni abantu bohereza abantu benshi cyane bakaza hano bakavuga ngo aje kwiga ariko ugasanga ntacyo yiga mu bihugu bya Afurika ho rero bwaruzuye mu bihugu bya Afurika muzi bariya bose bagica abantu muri Mozambique bariya bishe karajya muri Afurika y'epfo
muri Zambia baruzuye muri Malawi bigeze kumuvugayo umudamu wari warayikoroje nawe ni hose mu Bwongereza mwarabonye bararahira bavuga ngo biyemeje kuzajya bakorera icyama ngo nibatabikora bazabambwe na hantu hose rero muri Amerika muri Australia mwabonye umuhungu witwa Ziherambere avuga ati barambwiye ngo njye mbanekera abandi banyarwanda ati nanze abavandimwe bajye bose barabica barabarangiza ngibyo rero umuntu witwa uriya General nzabamwita ibyo byose niwe ubicunga niwe ubimanaging nabibonabwiye ko uriya General nzabamwita nyine manda y'abaspanyol uriya Juge André Meleres igihe yakoraga imanza z'abantu bishe abaspanyol nawe yari yamushyizemo kuko buriya ari mu bantu bishe wa mupadiri witwa Vermajo wari kuri nyina w'Imana n'abandi bantu benshi bapfiriye nyina w'Imana ndetse n'abantu benshi bapfiriye ibyumba n'abapadiri bapfiriye Rwesero n'uriya General nzabamwita waruhari niyo mpamvu rero muri iriya manda y'abaspanyol bari bamushyize kuri lisiti y'abantu bagomba gufatwa uretse ko bageze bigasa n'ibiceceka ariko ntabwo byarangiye kubera ko abo baspanyol bapfuye anyeti zari zerekanye ko uriya General nzabamwita ari we wari uhagarariye abicanyi akaba ariwe utanga itegeko ryo kubica iyo dosiye y'abaspanyol rero nayo irahari iraryamye ariko wenda izajya ibyuka ubu rero niyo mpamvu mubona atagaragara cyane uretse ko aba ari muri ibyo by'ubutasi ariko afite n'ayo madosiye yose amuri ku mutwe y'ubwicanyi cyane cyane ubwicanyi bwabereye muri byumba n'ubundi bukomeje kuba ahangaha muri ibingibi byo kuzimira abantu byo kujya gute n'abariya bari mu bakonyaga abantu benshi bumvise ko abari abantu be kubera ko agira atyo akavuga ati abangaho mu bakanyage uyu mufunge uyu muzimize ni amadosiye rero menshi uretse ko menshi nyine bari amabanga ariko amabanga agira akajya hanze kuko nk'uyu mugabo twaganire nyine niwe wambwiye ibyo byose ambwira ati ni abantu ba DMI bari ati DMI bari ahantu hose mwumvise no muri prizo nyine muri prizo naho mwumvise ko hari aba jayipoli bagiyeyo ukumva bamukubise akantu bakavuga ngo yanyengwa ibintu ngo alukoro ngo bogosheje imisatsi ariko nuko muri prizo baramufunga bakamuha n'undi muntu wo muri DMI bakajya basangira niyo basangiye izo nzoga nubwo ntawe zica akamushyiramo akantu kandi ari muri prizo murumva nyine ni ibintu biteye ubwoba hanze hano naho barahari bafite utuzi iyo ugiye gusangira nabo ni ukwitonda uretse ko abantu bamaze kubimenya ariko barahari benshi nababwiye ko bagezeho bakagira n'agaco ko kujya bakubita abantu hano mu Bubiligi bakubise abantu cyane hagombye kugira ngo inzego z'umutekano zitange gasopo zitange umwitangirizwa n'ubundi bari bashatse kumara abantu ni ibintu rero bitoroshye nako kantu nagira ngo mbabwire nako ni akantu mugomba kumenya uyu mwaka ugitangira ubwo rero ni Musabyimana Gaspard wari wakoreye kano gasesengura ngaho mwirirwe ubwo naho ubutaha.